Vamos.
lugarinho.
E aí, mano, bagulho, mano, de boatezinho, mano. Wibukurwo yapfuye mwana wanjye ndiwe nanga bahutu bahutu batibuka mashira yasabuga hari igihe wibukurwo yapfuye wibukije cyangwa kabenge bukese ndiwe nanga bahutu batibuka ngo bibuke nyagakecuru ibyabo bibuke uko yapfuye bibuke cyangwishe rumba hari utibaza ndewe nanga mutu b'abahutu batibuka ngo bibuke rya jambo rivuga duhere ruhande twice mpande ahandi ndewe nanga bahutu b'abahutu batibuka tukararwara ishingwe ndasebya we na ndungutse mu ruhengeri rw'umwera ngo bibuke cyabishe rungano b'abahutu batibuka ibasebyawe na ndungutse mu ruhengeri rw'umurera ngo bibuke cyabishe rungano nk'abo niba mbanganya amase imana tugira iwacu nuko ari bake cyane rungano imana tugira iwacu abo ngabo ni bake cyane rungano bidumba byahindu umutisiga byaye umusazi igihuru kibyaye igihunya se rungano kuri guca muzigo kiguca kandi kuvugisha ukuri ntimwica umutumira ngo mwabagabo mbe ni bake cyane rungano
ahabani bimusahiranya nakunda kuwakwa ye batumbe nokuhakirizwa runtani yewe nanga bahutu basuzugurana cyane ngaha baruta bandi bakanena bandi bahutu rungane yewe nanga bahutu inakibyihuture rungane bihutu bigendera inzira ubugari n'ibihuna ibihutu bidashishoza bateranya bigatemana bikegura bikarwana intambara bitazi ingano yayo rungane yewe ntango umuhutu umuhutu uhabwa igicara cy'icumu kandi akicumu umuhutu rungane abo ngabo niba mpanga ndamaze bungabo niba mpanga ndamaze oyulambaze imana tugira iwacu nuko ari bake cyane rungane imana tugira iwacu nuko ari bake cyane
yanze kuba hizijyo na mubia lolose ruganzo wa maria kuitu hawa maria kuitu lewe zira kuenda kure ndungute ndakure masajia wanyo mwai hali ya mundorba mbabwile koba gamba nyo kuba jie kuitu lukarakaba lukarakaba kara kia hivirabaza lewe zira kuenda kure mbonyi mutka ndiku mmenyi yanga nyahabiarima nyoze kujiteri jumbuchi yeke mmanyi indiri kujie jimhani muruza yumbika nikanya anza kandiza Chegevene seba hizi vishi za hamu sisi bahayi wa leru mutindo Ubrea sanu kutakara vijena hanyombe Vijena hanyombe liku Musa! Mutawa Mutawa azawasha kama mshajiri mbano ni mfinzi Musa! Minda yae Munu ya tereza saki mbano yungu njari muna machakubri muliwe na seba hizi Ushaki mbano ya Yagari wa mahoro hanu mbano Hii Gori mbano mutawa Ivijago biose kumurimumri ya torba lulia muzi mutera tulitishana Alipa hanini vaterwa nubujijini nani nijawa mburi wende sewa hii Nani nini yaka kubura Mbe mutawazi umuzimu kwa futa mairi meshi tulaliche kadute Nani niko Tulaliche kadute mutawazi Ahoki itajira hano kwa karika waji Dorengu yu jizu mbori Mburi ya kanda wa yu mkogo Dorengu yu jizu ngana murugo mutawa Dore kanda wa yu chingu Dorengu yu jizu muhinzari kusuka ya ikuichie mkubati Mkubati Mbe mutawa Yumuzimari yuburu Rengwa rusa isesa kaje mu bisahiranda Rengwa babaye muramu wa ntibibuka rekanda baye mukwe ubundari be mutaba Rengwa yasinzi mwene se bahinga sukisha inka mutaba nubwo muzima kutama yari menshi yego igisimisha cyane nuko inzu zanje za bumbuye yose kumutsinda biroroshye cyane rwose turamutsinda tunamuhaga muhadi cyango bari sizi mutaba patingwa mu isira ku murengo Uhamagare wene seba hindi, bose baza mba hindi sinzi Bahamagare mutawa Hewe mbira bomba, mbira bomba Mbaza turakumba, turakumba, turakumba Uwae kwa wajakare kiboku Shiko nomojeje Kare taraja mbakoshe Rwanda Karikuza tuwewe kwa tulijiruba na lugari tuwe na wanyarwanda Close Beneza wa hizi kandiba kwa mbakumenye kwa wanyarwanda baturuba na wali mamo katatu Na utu kakana gatu Ibyo nili hinduka rukua Ibyo nili hinduka Kukwese tuwa mbakwe mirako na wasabia kubuka rumu hutu umuza changu mutuzi Nones Bicho tuke mirako na usumbu Tuke mirako na ukumbwa mbakuja amirundi Kani kunyunguza rubana nyamusha hizo kwa mbakushiribu mbeti Close Magarego sebene seba hizi wazi mba inti Neyewe mbira bomba mbira bomba Turimaza turakumba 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 Uwae kawa chakare kiboku Shiko mbo sheshe Kare kawa jamba kushiru wanda Agomba kumenya kamaro n'ibyiza cy'umurage rubana nyamusho z'ikesha rwo rusiya 59 uwo murage rwo ugomba kubiba n'uhunguke ahubwo wagira akamaro tukawusigasira tukawusingiza ubuziraherezo tukazahura ubuvivi n'ubuvivi Hamagara kose bene se bahinzi baze mba intsinzi Hey hey we mbira bomba mbira bomba Turimaza turakumba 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 hey Ore kota kare kiboko Shiko mumbo sheshe Kare kara jama kushe rubanda Eko tate wero erotera Yemi rubanda
ukamurwa nibaze bene se barizi bagomba kumenya ko ngota nzira muzatsinzishira amasasu uretse ko bidashoboka amashaka barimo yose yasima Burundi abarimo bagashira kwicuma uko bahinza bahutu bashiye kwicuma mu gitondo mutuzagakiza imyigagira harabaye ntakabe hafi imbwa n'inzu basigaye inka n'ingo aho ntituhibuka rwose ntibahibuka we Eye wimbira bumba mbira bumba Buri maso turakumba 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 Ore kota kare cheboko Sheko mungo sheshe Kare kare zamba kushe rubanda Eko tate wewe rotea Ye mirubanda nyamke chemura le maso Babwire baze rwose bene se abahinzi bagomba kumva ko abarubana nyamwinshi bagomba kwishyira hamwe bakabimuza mugambiko wo kugira ngo inyungu zabo zidahohoterwa bene se abahinzi rero bagomba gushyigikira byimaze y'ingabo z'igihugu bakitanga batizigamye byangombwa bose bakazinjiramo kugira ngo barengere urwabo byawe n'ubusugire bwa repubulika Yewe birabumba birabumba Nazo turakumba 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 eh Ore kwa tabare kiboko shikono mojeje Dare kaza mabuje rubanda Yego tate wewe nwekera Rubanda nyambenche murale maso Nibaze bene se bahinzi yawe umuntu umutwa cyangwa umututsi nta n'umupfa bakwibeye cyangwa umararote mu nzozi ko yafata ubutegetsi mu ngufu akoresheje intwaro bene se bahinzi rero ntibusabe ko amatora yategurwa kandi akaba vuba na bwangu intwari zaragaragaye abakunda u Rwanda baragaragaye abanzi b'amahoro mwarabiboneye babakubira mu yabo n'abacirumira habi mwarababonye ntibusabe amatora rero kandi uzaba hari uswa uzayita ibanga ryanyu riri ku mutima abo muzatora murabazi Eye wimbira bumba mbira bumba Mbira bumba mbira bumba mbira bumba eee Ushenge te demokrasi efe su izi umuchaja Demokrasi vila masasu demokrasi vila mochena Mageru wanda nyameche kuhuloga Kupiti ama wa yose Kandi jambi mikunde Nibaze bene se abahinzi bagomba kumenya ko muri inkubiri turimo gushimangira Repubulika ya Demokarasi isesuye rubana nyamwisha nibo batanga ubutegetsi biciye mu matora azira uburyarya ikigaragaza demokarasi niyo si amasasu si uburiganya abayobozi abaturage bashaka babagaragariza mu matora asesuye azira uburyarya nimusaba amatora rero nihatorwa umuhutu twemere atuyobore nihatorwa umututsi twemere atuyobore nihatorwa umutwa Twemera tuyobore Twemera tuyobore Rwanda n'urwacu ko turi batatu twese nta usumbu Mutaba Ndaga kurasimbura nyamuzi Oya kuragura turabizi gusa Nta n'umukingo mbatsi Ahubwo muzakurikiza ibyo mabwiye gusa Amagara rwose bene se bahinzi baza bihuse Eye we mbira bumba mbira bumba Kandi jambe bikunde tuzate
Luanda, mon pays, ma chère patrie, pays dans lequel plonge mon souffle, mon essence, ma nature. Aujourd'hui tu es attaqué. Luanda, pays légendaire dont la paix, la concorde nationale, des multiples valeurs physiques et morales, faisait l'objet d'admiration et de convoitise. Tu es hélas attaqué. Les Rwandais n'aiment pas la guerre. Ils aiment incomparablement la paix. La paix, ils en savent la valeur et la signification profonde. C'est pourquoi, dignes et fiers, ils sont déterminés à combattre corps et âme, quiconque cherche à la leur priver. Hari kwa kabiri z'ukwakira twabadukanye impambara dusakirana n'icyo gitere matimba n'umwe mu batabaye ku isonga tugiraho baranya muri tubutaka bukatukura n'umutima kwa yumva ndikubi ndikubi ry'arukubya ntambara dore pe ndwaye tagira impumu nayo itwara bakaje impamba na burakari kuma n'icyo matimba batindi mirambo marere yanze kuva kuri detante kanu ya gibanda awe matimba natimburiye gatano Hari ntimba natewe batindi muzahindirwa n'inkongoro ziriwe zitambira ku ntumbi ya Rwinyema cyangwa impizi y'inkisi yabonye aho zanitse ikubita agatwenge ubwira ingore zimuranze ikemuke rutinda mirambo yadufakira ingabo z'u Rwanda dukomeza umurego My goodness, why should innocent children be forced to go to death while they have the right to a peaceful life? Why should they be reduced to war tools and human shit? And they fool human beings? Why should they be made parentless? We are going to do quite a lot of work, but we are going to do quite a lot of work. We are going to do quite a lot of work. N'est-ce pas insensé pour ces immortalis que Dieu même les civils innocents de contribuer à leur misère et prétendre leur porter le bonheur? Quelle démocratie que le développement? Opinion internationale, ne vous laissez pas mentir. La démocratie chantée par ces immortalis n'est rien d'autre que l'enfer pavé de bonnes intentions. Tôt ou tard en tout cas, la vérité se révèle à elle-même. Bagira kivumucugamisha abanyamuheta batakigira bakanyagi Rutabukira gutakisha umuzawe nta kudashira ubukana rugamba rukirema nagiriye mu bambere Guma Tumaze kugarura ngarama mu vumba na mimuri Kongere uyu murego duciye gukoma kuri 13 gitondo gitangaje tugarura Nyagatare Baraho ngaho Nyagatare ntimba natewe batindi ntizashira mu mitima y'ihota nyidabarahiye Ingabo z'u Rwanda dukomeza umurego Utawala wa kidemokrasia unahusisha wananchi wote wakiongozwa na wale waliojitangulia kwa mapenzi ya wengi bila kulazimishwa. Demokrasia inatoa kipaumbele kwa mabadiliko na hupenda kwenda kinyume na mabaya pamoja na ukatili wote ule. Tumaze kugarura Nyagatare kuva 13 kugeza 20 kwakira twihutiye kugarura rya Vega na Gabiro. Tubwira Nyamutimura mu gihumbi rwa muhumuza n'umunduri ntagaruka mu mafuka. Nyenzi zumvise ko rya Vega twashinze ibirindiro. Zari zamanukanye n'inyenzi bunyenyezi ziragaruka izari ziyobowe n'inyenzi zahinganya ziturutse kagitumba ziramanuka. Aho ibya Vega ruraginana. Wamizingi umusoro zingira inyenzi mwizingi zinarika zimanga n'ingoboka rugamba zampaye umuzinga. Ingotanyi tugicyakirana mitereze ndabikikamira karaki n'ikove ndabikecekesha maze mu ngando y'izo nyanga rwanda mbacanije kwe urugaza usitarini nayibamburiye aho bayingana n'abunyenyezi n'abatekeye bugikubita biyambaje niyo mwigurira bahakanira ayiwe ingabo z'u Rwanda dukomeza umurego hare hare
democracy with weapons. We already have our democracy, Mr. Bismarck, and the rest of our democracy. We say no to feudalism, no to war, yes to true democracy, yes to dialogue, yes to peace and unity. Hey, rationnels nous lançons un appel. Ce n'est pas du que l'on déclasse une cove, ni du mitrailleuse à gaz, pas moins des mortiers, que jaillirait la solution aux problèmes des réfugiés. Nous sommes pour un dialogue franc, c'est pourquoi nous disons non à cette guerre meurtrière qu'on nous impose, cette sale guerre qui tient divise. Ndugu, amani na demokrasia habiletu na mlio wa bunduki wala na magazeti yaliyozibwa macho. Demokrasia inasema kweli, haifichi, inafanyia kazi hadharani. Ya makumi abiri n'icyenda bigabiro na Nyagatare barazamutse pointo radevu yacu yari ntoho amatiriri y'organiza. Tubira aho atiritse njya kumva murasana n'abahakubya y'urusi. Dore ko n'ubundi yawe kandi ntambara wisiga abana bingi. Ngo zishya zatane zitwayitinze n'inkotanyi tugishushikana shishi tabona. Izikese kwitu muziki we azamukizo mpehe. Maze mu mpiriti ziri mpumu ku ya mirongo itatu kagitumba turayigarura. Buzuye ubwuzu n'ishema ryinshi ingabo z'u Rwanda twatambuka gisirikari. Ingabo z'u Rwanda zikomeza umurego. Haye haye Mukawa wingo, sinza hemu chiru kwa mbeza.
I'm gonna make you mine.
umutima hamwe nabyumvise Kabuto, Bavari Rumbiri, Bavari Rumbiri, Nibi Jona Kumbi, Kumbi, Eregana Kumbi, say Tabushi Nichani, Tabushi Nichani, Nibi Jona Kumbi, Kumbi, Tabushi Nichani. We don't have to be a woman. You think I'm not turning? I am a man. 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 I am a Ava Mojitolu, Umawai Angu, Avani Mugolova, Udrika Natani, Ibadapu Vika.